Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, igice cya 15, ubukwe bwa Isaka. Iki gice gishingiye mu itangiriro igice cya 24. Aburahamu yari ageze mu zabukuru kandi ategereje kwipfira bidatinze, nyamara yashigaje gukora ikintu kimwe kugira ngo yumve ko isezerano yahawe risojwe ku rubyaro rwe. Imana yari yaratoranyije Isaka ngo azamusimbure mu buryo bwo gukomeza amategeko yayo kandi ngo azabe se w'ubwoko bwatoranijwe. Ariko yari atarashaka umugore. Abaturage b'i Kanani basengaga ibigirwamana kandi Imana yari yarabujije abantu bayo guhana abageni nabo, kuko yari azi yuko iryo shyingirana rizatuma bajya mu bahakanyi. Uwo mukurambere yatinyaga ko abaturanyi be b'Abanyakanani bazahindura umwana we. Akamenyero ka Aburahamu ko kwizera Imana no kugendera mu bushake bwayo byagaragariraga no mu mico mbonera ya Isaka. Ariko uwo musore we yari afite akarusho, kandi yari umugwaneza n'umunyamahoro. Iyo aza kubana n'utubaha Imana, yajyaga kugira akaga ko kugira ibyahara kugira ngo bumvikane. Mu bitekerezo bya Aburahamu, guhitiramo umuhungu w'umugore byari ingenzi cyane. Yifuzaga cyane yuko yashaka umugore utazamukura mu nzira y'Imana. Mu bihe bya kera muri rusange, ababyeyi nibo bashakiraga abana babo abageni, kandi niwo wari umucyo w'abasengaga Imana. Nta muntu washyingirwaga uwadakunda. Ariko urubyiruko rwo rwagenderaga ku bunararibonye ndetse no mu guhitamo ku babyeyi babo bubaha Imana. Byagaragaraga ko kutubaha ababyeyi ndetse cyari icyaha iyo umwana yakoraga ibinyuranye n'ibyo. Isaka yiringiraga ubunararibonye bwa se n'urukundo amukunda. Yanejejwe no kubimubwira kandi yizeye ko Imana ubwayo izamuyobora muri uko guhitamo. Uwo mukurambere yatekereje bene wabo babaga i Mesopotamiya, nubwo batari bararetse gusenga ibigirwamana, bari bazi kandi baramya Imana nyakuri. Isaka ntiyagombaga kuva i Kanani ngo abasange, ariko byajyaga gushoboka ko muri bo haboneka usiga iwabo agafatanya nawe gukomeza gusenga by'ukuri Imana ihoraho. Aburahamu yahaye umugaragu we mukuru iyo nshingano, umugabo wari uzi Imana, inararibonye kandi wagiraga ibitekerezo bizima, wari waramukoreye igihe kirekire kandi yaramubereye inyangamugayo. Amubwira kurahira imbere y'Uhoraho ko atazashyingira Isaka umukobwa w'Abanyakanani, ahubwo azatoranya umwari wo mu muryango wa Nahori i Mesopotamiya. Yamubwiye kutajyanayo Isaka iyo hataboneka umukobwa wemera gusiga iwabo. Uwo mugaragu ntiyajyaga gufatwa n'iyo ndahiro. Umukurambere amutera umwete muri iyo nshingano itoroshye yari ahawe. Amwizeza ko Imana izahira urugendo rwe. Aravuga ati, Uwiteka Mana nyir'ijuru yankuye mu nzu ya data no mu gihugu navukiyemo, izatuma marayika wayo akujya imbere. Iyo ntumwa ntiyazarira iragenda, afata ingamiya 10 zo kumuherekeza n'abo kuzagarukana bari kumwe n'umugeni. Bitwaza n'impano zo kuzaha umugeni n'inshuti ze. Maze agenda urugendo rurerure cyane, arenga i Damasiko, agera mu bibaya bihana imbibi n'uruzi runini rw'iburasirazuba. Ageze i Harani, umudugudu wa Nahori, ahagarara inyuma y'inkike zigose umudugudu. Hafi y'iriba aho abagore bazaga nimugoroba kuvoma. Ubwo nibwo bagize ibitekerezo
byo kwibaza uko biri mugendekere. Byajyaga gushoboka ko guhitamo yari agiye kugira kwajyaga kugira ingaruka zikomeye, atari ku rugo rwa shebuja gusa, ahubwo no ku bandi bantu bazabaho, ko ibihe bizajya biha ibindi. Yibuka amagambo Aburahamu yuko Imana yajyaga koherereza marayika wayo ngo bajyane, asaba ashimikiriye ko ayoboranwe ihirwe. Mu muryango wa shebuja yari amenyereye ubugwaneza no kwakira abashyitsi byahoraga bikorwa. Noneho asaba yuko igikorwa cy'ubugiraneza cyamwereka umwari Imana yari yahisemo. Atararangiza gusaba aba yahawe igisubizo. Mu bagore bari ku iriba, ingeso z'ubugwaneza z'umwe zimukora ku mutima. Ubwo yari avuye ku iriba, uwo muntu batari baziranye aza amusanga, amusaba amazi ko yari atwaye mu kibindi ku rutugu rwe. Icyo yari asabye cyakiranywe neza, ndetse yemererwa no ko n'ingamiya ze ziri bwuhirwe. Icyo kikaba cyari igikorwa cy'akamenyero abakobwa b'ibikomangoma bagiriraga amashyo n'inkumbi y'abahise. Uko niko ikimenyetso yifuzaga yagihawe. Uwo mwari yari umunyagikundiro cyinshi, kandi kugira neza kwe atajuyaje byerekanye umutima w'impuhwe na kamere y'umunyamurava kandi y'imbaraga. Noneho rero ukuboko kw'Imana kwari kumwe nawe. Uwo mushyitsi amaze kumushimira iyo neza amugiriye, amuha impano z'igiciro cyinshi, anamubaza ababyeyi be abo ari bo. Maze yumvise yuko ari umukobwa wa Betuweli, mwishywa wa Aburahamu, yikubita hasi aramya Uwiteka. Uwo mugabo yamusabye icumbi mu rugo kwa se, maze mu mvugo yakoresheje aramushimira, agaragazamo ko hari icyo apfana na Aburahamu. Uwo mwari asubiye imuhira avuga uko byagenze, maze Labani musaza we aherako ajya kuzana uwo mushyitsi nabo bari kumwe ngo bacumbikire. Eliyezeri ntiyajyaga kugira icyo arya ataravuga ikimugenza. Isengesho yasengeye ku iriba nuko byagenze kose, maze aravuga ati: nuko niba mushaka kugirira databuja neza, ntimumurereke, nimumubwire, kandi niba mutabyemera nimumbwire, nanjye mpindukire njye iburyo cyangwa ibumoso. Igisubizo cyabaye ngo: ibyo bivuye ku Uwiteka, nta kindi tubasha kukubwira, ari icyiza cyangwa ikibi. Dore Rebeka ari imbere yawe, mufate umujyane abe muka mwene shobuja, nk'uko Uwiteka yavuze. Ab'umuryango bamaze kwemeranya, Rebeka ubwe bamubajije niba yashobora kujya kure hangana hatyo, akava bakajya gushyingiranwa n'umuhungu wa Aburahamu. Kubera ibyari byabaye byose, yizeye ko Imana yari yamutoranyije kuba umufasha wa Isaka, maze aravuga ati: turajyana. Umugaragu atekerereje umunezero shebuja azagira, yumva ashaka gusubirayo vuba, maze mu gitondo barahaguruka barataha. Aburahamu yari atuye i Berisheba, kandi Isaka wari uragiye amatungo mu gihuru bari baturanye yari yasubiye ku ihema rya se, akategerereza intumwa bari batumye i Harani. Isaka arasohoka ajya gutembera ku musozi nimugoroba, maze yubura amaso abona ingamiya ziza zimusanga. Maze Rebeka yubura amaso abonye Isaka ava ku ngamiya, abaza wa mugaragu ati: uriya mugabo ugenda ku gasozi tugiye guhura ninde? Uwo mugaragu aramusubiza ati: databuja. Rebeka yenda umwenda we yitwikira mu maso. Uwo mugaragu atekereza Isaka ibyo yakoze byose.
Isaka azana Rebeka mu ihema ryari irya nyina Sara, aramurongora, aba umugore we, aramukundwakaza. Isaka ashira umubabaro wa nyina yari yapfushije. Aburahamu yari yarabonye amaherezo yo gushyingiranwa kw'abubaha Imana n'ay'abatayubaha. Uhereye mu minsi ya Kayini ukageza mu gihe cye bwite, yabonaga ingaruka zo kuba yashatse Hagari, maze akabihuza n'uburyo Ishimayeli na Loti bashatse. Kubura kwizera ku ruhande rwa Aburahamu na Sara byatumye Ishimayeli avuka, ari byo ruvange rw'urubyaro rukiranuka n'urw'abatubaha Imana. Inyigisho Ishimayeli yari yarahawe na se zishwe n'iza bene wabo wa nyina basengaga ibigirwamana, ndetse n'uko Ishimayeli yashatse abagore b'abapagani. Ishyari rya Hagari n'iry'abagore yatoranyije Ishimayeli ryagotesheje umuryango wa Ishimayeli urusika Aburahamu yagerageje gukuraho ariko rukamunanira. Inyigisho Aburahamu yari yarahaye Ishimayeli kuva kera kose ntizabuze icyo zimumarira, ariko abagore be nibo batumye mu muryango we habamo gusenga ibigirwamana. Ubwo yatandukanaga na se, akarushywa no gushaka uburyo yabaho mu rugo rutagira urukundo kandi rutubaha Imana, byatumye Ishimayeli ahitamo kuba nk'inyamaswa yo mu gasozi n'igisambo cyo mu butayu. Azagira undi muntu wese umubisha we, n'abandi bose bazamugira umubisha wabo. Nk'uko boneka mu Itangiriro igice cya 16:12, mu minsi ya nyuma yo kubaho kwe yarihannye, agarukira Imana ya se, ariko ikimenyetso cy'imico ye urubyaro rwe rwamukomoyeho nticyasibanganye. Ishyanga rikomeye ry'abanyamahane n'abapagani byamukomotseho bagahora biyenza kandi bagirana nabi urubyaro rwa Isaka. Umugore wa Loti ntiyakundaga idini, maze atuma umugabo we atandukana na Aburahamu. Loti we ntiyifuzaga kugira i Sodomu ngo abeho atagira uwo kunganira Imana, ari we mukurambere wubahaga Imana. Ariko kubera uwo mugore we n'abantu yabanaga nabo muri uwo mudugudu, muri abo barimo bajyaga gutuma atezuka ku Mana ya Aburahamu ataba yaramuhaye kera inyigisho zihamye mu kwizera. Gushingirwa kwa Loti hamwe no guhitamo Sodomu ngo abe ariho atura byabaye intandaro n'uruhererekane rw'ibibi byagiye kubibaho ku isi ibihe bihaye ibindi. Nta muntu wubaha Imana wifatanya n'utubaha Imana ngo abure kugira ingaruka mbi. Mbese abantu babiri bajyana batasezeranye? Amosi 3:3. Umunezero no gutera imbere mu rugo biterwa n'uko impande zombi z'abashakanye zishyize hamwe, ariko hagati y'uwizera n'utizera hari itandukaniro rikomeye mu byo bakunda, nibyo bashyizeho umutima no mu byo bagamije. Baba bakorera abami babiri kandi nta huriro bagirana. Uko imibereho y'umuntu yaba itunganye kose, ntibyabuza ko uwo abantu utizera yamutandukanya n'Imana. Umuntu wese ushingiwe atarahinduka mu myizerere ye, kubw'amasezerano aba yishyize mu nshingano zikomeye zo kudahemukira mugenzi we, naho baba badahuje kwizera. Nyamara kandi bikwiriye kugirwa imyambere y'ayandi masomo yose tugira ku isi, nibyo Imana ishaka, nubwo hashobora kuvamo ibigeragezo n'akarengane. Umwuka w'urukundo no kwiyoroshya ushobora gukiza umuntu utizera, ariko Bibiliya ibuzanya gushyingiranwa kw'abakristo n'abatemera Imana. Nimwifatanye n'abatizera mudahwanye, kuko boneka mu rwa 2 rw'Abakorinto igice cya 16:14-17-18. Isaka yagiriye umugisha ku Mana. Ubwo yabaga umuragwa w'amasezerano, isi yagombaga kuboneramo umugisha. Nyamara ageze mu myaka 40 y'amavuko,
yicisha bugufi imbere ya se wari umugaragu wubaha Imana ngo amushakire umugeni. Kandi ingaruka y'uko gushyingiranwa nk'uko ibyanditswe bibyerekana ni icyitegererezo cyiza kigaragaza umunezero mu rugo. Isaka azana Rebeka mu ihema ryari rya nyina Sara, aramurongora umugore we, aramukundwakaza. Isaka ashyira umubabaro wa nyina yari yarapfushije. Mbega guhabana kuri hagati y'imishakire ya Isaka n'uburyo urubyiruko rw'iki gihe rwitwara. Mbese n'abavuga ko ari abakristo, kenshi abasore bibwira ko gushaka abo bakunda ari bo bireba bonyine, kandi ko nta wundi ukwiriye kubigishwamo inama, yaba Imana cyangwa ababyeyi. Nta n'umwe ukwiriye kugiramo uruhare. Mbere y'uko bagera mu myaka yo gushaka, bibwira ko bo ubwabo bafite ubushobozi bwo kwihitiramo, ababyeyi babo batabafashije. Imyaka mike bamara bashakanye irahagije kugira ngo babone amafuti yabo, ariko biba bitagifite igaruriro. Bwa bwenge buke no kutifata byatumye umuntu ahitamo atitegereje, bituma icyo cyaha kiba kibi bikabije, kugeza ubwo abashakanye bibabera umutego ukabije. Nk'ubwo buryo rero abantu benshi bangiza umunezero wabo muri ubu bugingo n'ibyiringiro by'ubugingo bw'ahazaza. Niba hari ikintu gikwiriye kwitonderwa, kandi niba hari igihe gikenerwamo inama z'abakuru n'inararibonye, ni igihe cyo gushyingirwa. Kandi niba hari igihe Bibiliya yakenerwa nk'umujyanama, niba hari igihe ubuyobozi bw'Imana bukwiriye gushakirwa mu masengesho, ni imbere yo gutera intambwe ifatanya abantu hamwe ngo babane by'iteka ryose. Ababyeyi ntibakwiriye kwibagirwa inshingano yabo yo gutegura umunezero w'abana babo mu gihe kizaza. Kuba Isaka atarirengagije inama za se, byatewe n'uko yari yaratoranyijwe kandi akundishwa imibereho yo kumvira. Igihe Aburahamu yabwiraga abana be kubaha ababyeyi, imibereho ye ya buri munsi yahamyaga ko nta kwikunda cyangwa igitugu kirimo, ahubwo biba bishingiye ku rukundo, kandi bikaba bigendereye ku kubashakira kubaho neza ndetse n'umunezero. Ababyeyi b'abagabo n'abagore bakwiye kwiyumvisha ko bafite inshingano yo kuyobora urukundo rw'urubyiruko kugira ngo bashobore gushaka abagore bakwiriye. Bagomba kwiyumvamo iyo nshingano binyuze mu nyigisho no mu cyitegererezo batanga, bafasha ku bw'ubuntu bw'Imana kugira ngo batunganye imico mbonera n'abakiri bato, ngo babe indakemwa n'imbonera kandi bareshywe n'ibyiza n'ukuri. Ibisa birasabirana, mureke gukunda ukuri, kubonera n'ineza bishinga imizi mu mitima hakiri kare, kandi urubyiruko ruzashaka kujya mu muryango urangwa n'ibyo. Mureke ababyeyi bashakishe uko batanga icyitegererezo cy'urukundo no kugira neza bya Data wo mu ijuru, bivuye mu mico mbonera yawe no mu mibereho y'ingo zabo. Mureke mu rugo hasabe umucyo w'izuba. Ibi bizarutira cyane abana bawe amasambu n'ubutunzi. Urukundo rwo mu muryango rurindirwe mu mitima yabo, maze nibasubiza amaso inyuma bashobore kubona ko iwabo hari ahantu h'amahoro n'umunezero, hari ijuru rito. Abagize umuryango bose ntibagira imico mbonera imwe, kandi buri gihe hazabaho kwimenyereza kwihangana no kubabarira, kandi binyuze mu rukundo no mu kwifata, byose bishoboka gufatanyirizwa hamwe. Urukundo nyakuri ni ihame rihambaye kandi ryera, byombi bitandukanye cyane n'urukundo rukomotse ku irari ry'umubiri kandi rushyira nk'akanya gato iyo ruryagijwe bikomeye. Ni mu kuba indahemuka ku nshingano ababyeyi babahaye. Urubyiruko rukwiriye kwitegurira ubwarwo ingo zabo. Nimureke habe ariho hitorezwa kwizinukwa no kugira neza, ubuntu n'impuhwe za Gikristo. Nuko rero urukundo rugurumana
uzakomezwa mu mutima, kandi uzaturuka mu rugo nk'urwo ngo abe umutwe w'urugo rwe, azamenya uburyo yashakisha icyatera umunezero uwo yatoranyirije ngo amubere inshuti mu mibereho ye, aho kugira ngo gushyingirwa kube iherezo ry'urukundo, kuzaba gusa itangiriro.